Muraho neza, nizere ko umeze neza. Hano mfite umuceri usa neza cyane, umuceri w'ipirawu utarimo pirawu masara. Ushobora kubura ahantu hataba pirawu masara, wenda ukumva ko utategura pirawu, ariko noneho uyu munsi ndizera ko guhera uyu munsi uzajya uyitegura. Umuceri tugiye gukoresha ni uyu nguyu w'impeke ndende, Sera Basmati Rice, ni uwo muri Pakistani. Ni kilo kimwe aka gashashi, ariko ndakoresha ikilo n'inusu. Ndakoresha kano gasashe n'iyindi nusu. Noneho ikintu ngiye gukora, ngiye kusuka muri iki gisorori, ndashyiramo kano gasashe, nshyiremo n'ubundi w'inusu, hanyuma noneho nsukemo amazi menshi, nkwinike mu mazi, mu gihe kiri hejuru y'iminota 30. Hanyuma izi ni inyama z'inka zirangana n'ikiro, nazikasemo ibice bijya kuba binini cyane. Noneho ikintu ngiye gukora, ngiye kuzimarina, ngiye kubereka ibintu ngiye gukoresha ndi kuzimarina. Hano mfite tungurusumu, murabona ukuntu zingana, nkagira na tangawize. Noneho inyuma y'ibi hari noneho n'ibitunguru bya puwaro. Hanyuma ikindi ngiye gukoresha ni igitunguru iki ngiki cy'umutuku kimwe kiringaniye. Hanyuma rero ngiye gufata bino byose bya bitunguru, tungurusumu ndetse na tangawize, hanyuma noneho mbishyire muri blender, noneho mbisye. Hanyuma noneho byose nimara kubisya, ngiye kubereka noneho ukuntu ngiye kumarina za nyama nkoresheje runo ruvange rw'ibi birungo. Ino pani kubera ko ariyo ndi bukoreshe ndi gutekamo ziriya nyama, reka mbe ariyo nkoresha n'ubundi ndi kuzimarina. Ngiye gusukamo za nyama, hanyuma nindangiza mpite nsukamo na cya kirungo maze gukora. Ikirungo kikiri fresh, biriya si byo byonyine ushobora gukoresha, ntabwo ari ngombwa gukoresha ibitunguru na tangawize na tungurusumu gusa. Ushobora kuba ufite ibindi bibabi, ushobora gukoresha teyi, ushobora no gushyiramo na twa persile ukabisya, noneho ugakora ikirungo cy'umwimerere gutya. Nyuma noneho ngiye kubivanga gutya, ariko ahangaha ndabanje gushyiramo akunyu muri izi nyama. Nazishyize hano mu ipanu mpita nyanyagiza hakunyu niba mwabibonye. Hanyuma noneho ngiye kuzivanga, ndajya ngenda nongeramo ikirungo gake gakeya nzivanga kugeza igihe ikirungo kiri buze gufata hose. Noneho nindangiza ndazipfundikira mu gihe kingana n'isaha. Iyo ushaka ko ikirungo kiri bufate cyane, ushobora kuzimarina gutya mu gisorori ukaziraza muri firigo, cyangwa se ukazimazamo amasaha 12. Hano noneho mafite ibindi bintu, hari poivro y'umutuku, poivro nini cyane. Zino poivro nini cyane ziraruta inyanya. Hanyuma nkagira n'inyanya eshatu, noneho nkagira n'iki gitunguru cy'umutuku. Noneho rero iyo ufite poivro ntoya wenda zingana n'izi nyanya, ni byiza ko ukoresha poivro nibuze 5. Hanyuma noneho icyo ngiye gukurikizaho, ngiye gufata ibi byose, zino nyanya, poivro n'iki gitunguru, mbikate mbishyire muri blender, noneho mbisye. Hanyuma noneho mbereke ibindi ngiye gukurikizaho nyuma yo gusya bino bintu byose. Ikintu ngiye gukora rero, ngiye gufata isafuriya nsukemo rwa ruvange rwa za nyanya na poivro na cya gitunguru, noneho mbicanire. Ndabicanira ku muriro mwinshi. Mu gutangira ndabicanira ku muriro mwinshi bibire, nibimara kubira noneho ndasa n'ugabanya umuriro, ariko ngume mbicanire kugeza igihe biri bukame nta mazi ari bubasigayemo. Hari ukuntu ubona bibira ukabona birasa n'ibyiretsemo amazi, ariko uko ugenda ubicanira bizajya bigenda bikama,
kugeza igihe uri bubone ko byafashe. Hanyuma noneho ukajya ugenda ugaragura gutya kugeza igihe biri butangirire gukama. Kunguko ubona ko byakamye. Iyo bimaze gukama rero ubikura ku muriro. Hanyuma noneho ukabishyira ahantu kabireka bigasa n'ibihora, cyangwa se wenda wakoresheje amashyiga menshi, waba wenda ari icyo gihe cyari kigeze cyo kubivanga n'ibindi, ugahita ubivanga n'ibindi. Hanyuma noneho za nyama zacu rero, ikintu ngiye gukora, ngiye kuzicanira, nta kindi kintu nshyizemo, nta mazi nshyizemo. Ngiye kuzicanira ku muriro mukeya iminota ya mbere 20. Ndazipfundikira gutya nziteke ku muriro mukeya, apana ka kariro gake cyane, umuriro uringaniye. Aha ngaha rero ya minota 20 imaze gushira, murabona ko ziri kubira, zabyaye amazi, murabona ukuntu zimeze. Ikintu ngiye gukora noneho, ngiye gufata andi mazi ashyushye, amazi yabize, nacaniriye amazi yabize, noneho nindangiza nyasukemo, nzirengeze zino nyama. Ndayasukamo noneho nzirengeze zino nyama, nongere ncane indi minota 20 noneho ku muriro mwinshi. Noneho rero za nyama zacu hano zahiye. Icyo ngiye gukora, ngiye kuzikura muri aya mazi. Aya mazi rero ntabwo ndi bwitume ahora. Ndashyira ahantu, ushobora kuyashyira nko muri teremusi, ushobora kuyashyira ahantu akaguma ashyushye. Biterwa n'ahantu waba ufite, wenda uri buyashyire ukaguma ukayakipinga akaguma ashyushye, kubera ko ariyo turi buze gukoresha. Hanyuma noneho tujye gutangira guteka pilawu yacu. Hano ngiye nkoresheje oil. Hanyuma noneho amavuta yacu namara gushya, ndahita nshyiramo bino bitunguru. Bino bitunguru rero ngiye kubipfundikira akanya gato, ngiye gushyiramo umunyu muri ibi bitunguru. Hanyuma noneho nindangiza mbipfundikire akanya gatoya. Ndabipfundikira nk'iminota 2. Noneho nyuma y'iminota 2 ndaza kubipfundura, nongere mbigaragure. Gutya noneho ibitunguru ndajya ngenda mbigaragura muri aya mavuta kugeza igihe biri buzira, biba bisa n'ibyo ndagushirira nk'uko nguko bimeze. Noneho nindangiza mite mbikura muri aya mavuta. Hanyuma muri ya mavuta amaze gukuramo ibitunguru, ngiye guhita nshyiramo za nyama. Izi nyama mbari zo mbanza guteka muri aya mavuta, ndagenda nzihindura gutya, ngenda nzihindura zose zize gufata ibara, zose zize guhindura ibara. Hanyuma noneho ndaza kubereka ibindi ndi bukurikizeho. Ngiye kujya ngenda nzihindura buri ruhande, ngenda nduhindukiza kugeza igihe zose ziri buze guhindurira ibara. Noneho za nyama zacu nizimara guhindura ibara, ikintu ngiye gukora, ngiye guhita nshyiramo sosi tomate. Ndashyiramo sosi tomate, nabundi bushyiremo nyinshi, ndashyiramo ibiyiko 2 bya sosi tomate. Hanyuma noneho nindangiza mpite mfata rwa ruvange rwa za puwavuro, inyanya ndetse na cya gitunguru nakoze, mpite noneho nabyo mbisukamo aha ngaha, noneho mbivange gutya hamwe n'izi nyama.
giye kubivanga nzanye ndabivanga kugeza igihe zino nyama ziri buze nazo kubona ziri buze kubona ko zafashe rino bara ry'iyi sosi ubona ko na ya sosi noneho isa niyakamye hanyuma noneho aka ibindi ngiye kongeramo ngiye gushyiramo utumagi ndashyiramo utumagi tubiri twonyine iyi magi noneho nayo nimara kwishyiramo ahangaha ndahita nyigaragura ndahita nyivanga hanyuma noneho ikindi ngiye ndi bukurikizeho ndahita nshyiramo wa muceri wa muceri nayo nabanje kuwinika mu mazi wa muceri iyo wawinitse mu mazi ibintu by'amastachi biragabanuka kandi cyiza uranabyimba cyane noneho rero nawe umininye muri ya mazi icyo ngiye gukurikizaho ngiye guhita ngusuka ahangaha wose nge fata wa muceri wose ngusuke manga ikindi ino basmati rice iyo utawinitse mu mazi ntago ibara riba ari umweru gutya ibara n'ubundi ubona ridasa n'umweru neza ariko kugenda iyo wawinitse mu mazi ukawumazamo igihe kirekire kiri hejuru y'iminota 30 uragenda ugasa neza ugahinduka umweru kandi noneho ya mastachi amido zikagabanuka noneho no gushya ushya neza ntago umara igihe kinini uwucaniriye ngiye kubigaragura gutya rero ngende mbivanga bivange nitonze ngenda mbivanga kugeza igihe biri buze gufata rino bara noneho ikintu ngiye guhita nkurikizaho y'amazi noneho nakuye muri za nyama na yakipinzara gumara shyuha ngiye kuyasuka manga nagenda nsuka mu gake gakeya noneho ukuntu rero aya mazi uyasukamo kugira ngo umuceri wawe utaza kujyamo amazi menshi usukamo amazi ukaringaniza naho umuceri ugera nagusukamo amazi ngo urengeze abantu wenda batamenyereye ibintu byo gupima amazi yo gutekesha umuceri w'ipira usukamo amazi ukaringaniza naho umuceri ugarukira usukamo amazi noneho wabona amazi aringaniye na hamwe umuceri ugarukira ugahita noneho urekera aho ngaho noneho nimara kubivanga neza nasutsemo na ya mazi yose ndahita mbipfundikira ku muriro mwinshi ndabipfundikira ku muriro mwinshi nibuze iminota 3 ku muriro mwinshi hanyuma y'iminota 3 mpfundure noneho nimara kuwupfundura mpite nkupfundikiza isashe kano ino sashe no pa ino papier aluminium bariyo pfundikiza iyo ufite umupfundikizo udafite imyenge wenda utaka uburyo nta hantu umwuka uri buce iyo ushatse ino sashe ntuyishyira urapfundikira ukanyweza umupfundikizo ku buryo nta hantu umwuka uri buce ariko rero ni byiza gukoresha ino sashe kubera ko noneho yo ikipingamo umwuka neza cyane umwuka ugakwira hose umwuka ubungana ku mpande zose z'isafuriya iyo wakoresheje ino sashe ngiye gushyiraho ino sashe rero hose nshyireho ino sashe noneho nindangiza ngo mpfundikire uno muceri wacu ngiye kuwuteka ku kariro gakeya cyane ndawuteka iyindi minota 40 wa muceri wacu rero nguyu wahiye ngiye kugenda nkugaragura uri hasi ngenda nkuzamura nkushyira hejuru ngenda nkugaragura gutya noneho bya bitunguru nari nakuyemo ahangaha niho umwanya wo kongera kubishyiraho noneho ngiye kubifata mbishyire hano hejuru gutya nindangiza nabyo mbigaragure mbivange hose bino bituma uno muceri ugira impumuro nziza cyane kandi bino bitunguru biranawuryoshya kurushaho wa muceri wacu rero nguyu utarimo ibirungo by'amafu umuceri utetse neza ku buryo bworoshye cyane buri wese yawushobora kuwuteka ndizera ko mwakurikiye kandi ndizera ko mwawukunze tuzasubira ubutaha mwibuke gukora share gukanda like ndetse no gukora subscribe ku bantu bashyashya bye bye nge nitwa Afia Murutasi.